Halo, ni mabuja. Nimba wumva atari we, ngaho kuko. Utangiye kumbwira nawe, ubwo uzajya uyama neza ra. Ariko nyine nagiraga nkwibutse ya gahunda nyine, ndaje tu, ubu ngubu naniteguye, ndaje. Ahubwo vuga wahageze, kuko nabo ubuntu njya mbakoresha. Niba wumva ubwemera, uze rwose ntari. Ariko mabuja, wibuke ko itike ntayo ubu rwose, ndi imbwa rubebe nyine, wowe uranyishyurira, nizere ko ubizi nyine. Ahubwo tebuka iyo umbwira wahageze, naho tike irahari rwose. Ntaribi, ariko gupfa kubona moto hano ni hatari, ariko ntacyo, ndafata akabasikeli k'umuntu. Uze tujyana nanjye. Salama munywanyi. Salama. Ku kabasikeli k'umugongo wawe ukangezaho sha. Uriya uragera he? Uragera he? Ngiye mu Mutara. Urira mu Mu Mutara. Mutara. Nizere kuyazi, ntabwo ndi burinde kukubwira. Ni 5 byonyine. Oya, nta icyo byose ko mfite na koko ngiye ngira amafaranga. None twagera akambwira ko ntayafite. Tega umugongo. Iyi ni moto shayitoni. Iyi ni moto. Uragenda nyine bita umpesi. Tega ntaribi. Abyanga nkuniga. Tega sha. Ndamaze. Iki cyapa rero iki cyapa kigaragaza mu Mutara. Kamamagare mabuja, kamamagare rwose. Muhamagare. Hano mabuja twahageze, ye hahantu haba ibintu bigaragaza mu Mutara nyine. None se aho hantu uhagaze nurabona hari icyapa cyanditseho ngo uti? None se ko ndi kumva warenze i Rwanda? Subira inyuma, umuntu wakujyanye yakuyobeje. It was at this moment he knew. He fucked up. Genda. Uranyongerera. Uranyongerera. Ntaribi katuzi. Uranyongerera. Cyashava. Warungushije wowe, ubu mabuja inka ziwe ntazajya nzahirira gutya. Vipi vipi mabuja? Umeze ute se? Vipi mabuja, kiri gute? Utangiye kujya umbwira nabi muhu. Ntabyo kukubwira nabi nyine, turabona twakoze urugendo rurerure, ntanarushye, uyu nguyu weho yapfuye, nawe murabibona. Pesa vuba rero. Ntabyo gukanda akanyenyeri. Ni mu ntoki. Pesa nyine. Irava vuba. Pesa. Ishyura mabuja njye mu kazi. Harya ye muhungu, ndakwishyura angahe? Si 6 se? Wihakana, uribuka ko twagiye harya ngo ni hehe? Mu Bugande, Kampala. Harya wowe uzajya ukorera angahe? Ese ndarushya njye, ndarushya njyewe ntabwo ndushya. Uzajya umuhemba ibiryo byonyine. Oya, ntabwo nkorera ibiryo, njye se ndi seturubu, ntabwo nkorera ibiryo. Umva se njye nkubwire, njye ni makeya wakabije, ntabwo wandengereza 1000, ntabwo ari menshi. Ubwo uzakora amezi 6 wishyura tike y'uyu muhungu. None se nabyo twarabivuganye njya Nyuma kuva y'ayo mezi iwacu. 6 mbone kuguhemba. Banza unyishyure. Yego Nabyo se cyangwa nabyo se twarabivuganye njya kuva iwacu. Ntabwo twabivuganye njyewe na ubu se. Nyishyura ntigendeye, nyishyura. Wishyura, ubwo nsigarane n'aka gahungu. Ntacyo, ubwo turasigara tudiringa. Nayo afite kumaye 5 gusa se. Ikindi 1000 nzakikohereza kuri telefone. Nta telefone ngira. Ubundi se wowe genda, ubu nabaye yose nazayishyura njye nkayavamo. Mabuja, okay, mabuja rero imishyikirano tugiye kujyamo, ntacyo, 1000 ngenda cyemeye, nzajya nyihembwa buri kwezi, ariko nanjye ibiryo nzajya ndya iby'5000, atari ibyo, atari ibyo. Ariko uzanywe no kurya gusa, ntuzanywe no gukora. Na byose. Ngaho isubirira iwanyu rero, ndumva tutashobokana, nta mafaranga mfite yo kuba nagutekera. Oya mabuja, aho gusubirayo wapi, nagakora.